Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukomeza gukurikirana Vanessa Made in Rwanda TV. Uyu munsi nongeye kubazanira moderi z'amabaze. Ba bandi batabonye izindi baze nziza cyane nazibazaniye, hari ababonye video ya mbere ya baze imeriho gutambutsa. Uyu munsi mbazaniye izindi baze nziza ziyongera kuri za zirede naberetse. Izi baze mbazaniye ntabwo yigeze nzibereka, ni ukuvuga ngo ni izindi moderi nshyashya mutigeze mubona zitandukanye n'izo naberetse. Kubera ngo nimba utarakora subscribe, kora subscribe kuri channel yanjye. Iyi channel ni Vanessa Made in Rwanda TV, yamamaza ibintu bijyanye n'ubudozi cyangwa se ubukorikori muri rusange, ikanakishaho amasomo yabyo n'abantu mukeneye kwiga rwose mukomeze mube hafi. Mu minsi iri imbere nzambatambukiriza amasomo atandukanye y'ukuntu bikorwa, kandi harimo nagiye ncishaho imyenda tudoda itandukanye n'amavideo y'ibintu byose tugenda dukora, ngira nyancishaho gahoro gahoro, gusa n'ibyinshi si byahita birangirira rimwe ariko nzabibereka gahoro gahoro. Kugira ngo tunute moderi rwiza turadukora, dukora baze zitandukanye, kuvanga ibitambaro biba bitandukanye bya baze, amarishe, amamwerishe, amabaze asanzwe, ziba zitandukanye biterwa n'iyo umuntu ashaka cyangwa se n'ubushobozi bw'iyo wenda ubushobozi afite bitewe n'iyo ashaka akaba ariyo agura, ariko kugira ngo ziba ari nziza kandi baze zigezweho umuntu arazambara agasohoka ahariho hose wayambara, kandi moderi yose wayikoresha. Kubwira ati wakomeje kunkurikirana niba uzi neza ko utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo ubashe kubona ari video byose nkurikishaho kimwe ku kindi ntihagire na kimwe kizaba kigucika, kandi niba ukunda kwambara rwose birumvikana ucyo n'igitekerezo ngombwa ko wabibonye umbwira ikindi kintu wifuza ko nazagucishirizaho. Ukeneye ibindi bisobanuro bindi, nimero yanjye ni 0783841041. Iyi nimero iri kuri WhatsApp, ushobora kunyandikira nagusubiza nta kibazo, kandi wakoze cyane kunkurikirana. Yari Valence ari nanjye mbacishirizaho ibintu bijyanye n'ubudozi, amapubulisite yose. Murakoze, nawe ubutaha ndabakunda cyane.